Umunsi mukuru wo gusoza ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan, ni ukuvuga Idri Fitri, ni umunsi ukomeye ku bayoboke b'idini ya Isilamu hirya no hino ku isi. Mu Rwanda, uyu munsi wizihirijwe mu bice bitandukanye by'igihugu. Kimwe nk'abandi bayisilamu, abayisilamu bo mu bwoko bw'abashiya cyangwa abashiit, bizihije uwo munsi w'Iraidi. Uyu munsi waranzwe n'amasengesho atandukanye, yibandaga ku kamaro k'igisibo n'ibikorwa bibamo. Aha abayisilamu b'abashiya basabwe gukomeza kwitwara neza na nyuma y'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan. Umuyobozi w'umuryango w'abashiya mu Rwanda, Sheikh Bagaruka Hassan, avuga ko umunsi w'Iraidi ari ukwishimira ibyiza bavuyemo, bakishimira ibyo bakoze, bityo bakarushaho gukora ibikorwa byiza, kuko ngo basanga Iraidi ari igihembo cyabo. Umunsi w'Iraidi bisobanuye umunsi w'ibyishimo, ariko ibyishimo bitarenga imipaka y'Imana subhanahu wa ta'ala. Umunsi wo gukundana, gushyira hamwe, guhuza imitima, kuhuza imbaraga, kubaka sosiyete yabo no kubaka igihugu cyacu. Hanyuma tukagendera mu gahunda za Nyagasani subhanahu wa ta'ala, tuvuyemo tukazikomeza tukishima kubera ibihembo tuvuye kubona by'iminsi 30 cyangwa 29 tumaze dufunga. Sheikh Bagaruka Hassan akomeza asobanura ko bahuriye kuri byinshi n'abayisilamu bandi b'abasuni, aha ngo asanga batandukaniye ku murage w'intumwa y'Imana Muhammad. Bamwe mu bayisilamu b'abashiya bavuga ko umunsi w'Iraidi usobanuye byinshi kuri bo, bityo ngo basanga ari igihe cyiza cyo kurushaho kwegera Imana no kuba abayisilamu beza. Tuvuye mu ishuri twarimo twiga tuvuye mu ngando. Ubu umuntu wo kwishima uyu munsi ni umwe gusa, n'uwagize neza, n'uwakoze neza mu gisibo cya Ramadhani, kuko uyu munsi ni uw'ibihembo, ni umunsi wa proclamation ku banyeshuri b'Imana, ku bagaragu b'Imana. Uwishima rero ni uwatsinze, uwakoze neza, uwagaragiye Imana neza, akareka ibyo Imana yabujije, agakora ibyo yategetse, niwe wo kwishima. Umunsi w'Iraidi uranshimishije cyane, kubera ko nari maze iminsi 30 nsibye. Nyuma y'iminsi 30 nitegura gukomeza kugendera kuri gahunda ya Nyagasani. Umuryango w'abayisilamu mu bwoko bw'abashiya mu Rwanda watangiye mu mwaka w'1991. Kuri ubu ufite abayoboke batandukanye hirya no hino mu gihugu. Irene Kimenyi, Televiziyo y'u Rwanda.